tera matwi yumva nakwiyumvira umusare banyarwanda kazi banyarwanda nshuti zacu nshuti za radio televiziyo musare ubu turi muri studio za radio televiziyo musare turi kumwe nanjye kapiteni Mutega nkaba nabazaniye umutumirwa arazwi cyane nubwo atamenyereye hano kuri ntabwo amenyerewe hano kuri radio yacu ariko reka muhe ikaze abasuhuze abibwiye muri make nubwo abenshi baramuzi rwose ijambo ni ryawe mushyitsi muhire mon capitaine mon président ndagushuhuje ni mashira wa kabiri nkaba ngushuhuje mwifuriza amahoro y'imana imigisha nkaba nushuhuje n'abantu bose bavuga ururimi rw'igihutu kuko ngenda umuhutu abavuga ururimi rw'igihutu perezidante kandi ukaba na kapiteni rwose nagusaba kugira ngo dufate akanya niba bari amasegonda abiri twibuke abahutu n'abahutukazi bakomeje kwicirwa muri Congo bazira gusa ko ari abahutu kandi bavuga ururimi rw'igihutu rwose ndakwinginze ubwo rero yenda nyuma yenda dukomeje naza kuvuga ibindi ariko mbere yuko dukomeza ikiganiro dufata ko mbabarire niba wankunda kuri radio yawe twibuke abahutu n'abahutukazi barimo kuri ibivandu n'abanyarwanda barimo kwicwa gusakura ko ari abahutu ari impunzi z'abahutu n'abahutukazi zigera kuri miliyoni zirindwi n'igice ziri mu nkambi z'impunzi zitandukanye mu gihugu muri ka gace ka za Nyiragongo Masisi Nyanzare ako gace kose ubona mbese kamwe bariya bateranywota ku mugane wawe ubungubuzi ko muri mu gihe cy'imvura kandi ka gace garakagwamo imvura twibuka abo bamama nabona abamama nkawe bafite abana nkawe twibuka abo bapapa bakomeza guhungetwa na bariya bakinduzi urakoze rwose nta cyambuza kuguha umunota kuko dufatira umunota twese twifatanije n'abari mu kababaro batewe n'agahinda agahinda kenshi batewe na ziriya nterankota zaje ziyemeje kuyogoza akarere cyane cyane zihohotera zishaka kurimbura ngo umuntu w'umuhutu aho ari bo wese reka dufate umunota rero tubibuke ndagushimiye kandi kubona rwose ubatekereje tukabaha aka kanya tubibuka tubunamira ikindi mashira rero nyine ubwo nkaba nabutumiye cyane cyane nyine ubivuze neza utebutse abahutu bariho bicirwa hariya mu kariya karere ka Congo abasogosi b'abanyarwanda ba interankota Kagame n'abambari be bose bakaba babaterayo babitwaza ko baba bagiye no kwiba imitungo y'ikindi gihugu bakitwaza rero no kwica ngo bagiye kuhiga batavuga rumwe nabo ngo abahutu ariko ngo abahutu bose bakoze jenoside umuhutu wese ngo ni efuperi uri muri efuperi wese ngo ni umuntu wishe wakoze jenoside ubwo rero nagira ngo ugewe ubanze mbere yo kugira ngo ugire tubwira kuri abo karengane kariho gakorerwa hariya n'ibyo bitwaza byose utubwire igihutu cyari kibwamwiye ko uvuga igihutu mperutse no kumva hari umuhutu niba ari umuhutu umukongomani uherutse kuvuga ati avuga rwose tunati hanyuma avuga ati twebwe avuga igihutu aho rwose ukumva igihutu ni ururimi ukumva ni ubwoko buri niho dusobanurire igihutu ni iki ko tuzi ko twavukiye mu rwanda turi mu kinyarwanda icyo gihutu gihuza ute n'ikinyarwanda ubundi sinzi waratembera ahantu hose ubwoko bwose buvuga ururimi rwacu so niba ndi umuhutu rero mvuga kumva igihutu noneho uti bigeze kumbaza mu kanya uti ese ko dutuye mu gihugu cy'u Rwanda kuki tutavuga ikinyarwanda
Urwanda nongeye ngusubiremo ko ntago ari teritwari ubona ntago ari ubutaka. U Rwanda ni igitekerezo cyangwa se filozofi nk'uko tuvuga repubulika, demokarasi, ibyo bita ntuza kapitalisme, kapitaliste cyangwa se komunisme. So ntabwo rero u Rwanda ari igihugu, ntabwo u Rwanda ari ubutaka, buriya butaka bwacu reba hano ubutaka bw'ubuhutu. U Rwanda ni uruzanano, u Rwanda ni iyo uvuze ko uri umunyarwanda uba uvuze yuko uri imbwa. Cyane cyane nk'iyo nk'uyu mutwe avuga ati njye ndi umunyarwanda uvuze uti ndi imbwa. Kandi byumvikane neza hari ukuntu iyo tuvuze nti iyo abatutsi bavuze ngo turi abanyarwanda bavuze ngo turi imbwa byacu baradukubita, baradurwanya, baradutsinda. Kandi ururimi rwacu rw'igihutu niyo twakiraga cyangwa turi abana noneho mu gakira n'umwe akubita hasi aravuga ati murwane tuze kureba imbwa n'umugabo. So yagutsira ugasigara uri imbwa agasigara ari umugabo, ntabwo ari igitutsi. Rero niba bariya barwanda abanyarwanda badusanze hariya mu Gasabo, kwa Gasabo hariya mu gihugu cy'abazigaba kwa Kabeja, Kabeja najya mu bigo k'izina Kabeja. Nakugira nkubitse yuko izina Kabeja risobanura mu rurimi rw'igihutu ngo murakaza neza. So bageze hariya rero arabakira neza, hariya abanyarwanda bavuye ahantu bita mu Rwanda rwa Busoga Uganda baraza bamaze iminsi baramwica amwambura igihugu cye, igihugu cye bakita u Rwanda rwa Gasabo. Amaze kwita u Rwanda rwa Gasabo bagenda bacyagura kiza kugera n'ahantu bita iwacu hariya mu Nduga nyine kwa Mashira. Ntabwo rero twigeze tubanyarwanda n'umunsi umwe, Mashira apfuye atari umunyarwanda, yarwanaga atari umunyarwanda, ahubwo yarwanaga n'abanyarwanda n'umwami w'u Rwanda n'ingoma y'u Rwanda. Baza kumutsinda nyine tubimbwa, kandi iyo ntabwo utsinze urimo. So niho rero icyo gisobanuro kiva tuvuga tuti iyo uvuga kuri umuhutu ukavuga kuri iyo umuhutu ukavuga kuri umunyarwanda uvuze kuri imwe, icyo bisobanuye rero umuhutu abantu babyumve rwose si igitutsi, biri no mu rurimi hano mvuga. Iyo murwana muri babiri hagomba kuvamo umugabo hakabamo n'imbwa, iyo utsinzwe ubimbwa. Iyo utsinzwe ubimbwa wasinduka umugabo. Naho rero nyine tumera mvuga ni kuko avuga atari teritwari, ariko buriya butaka akaba ari ubutaka bw'abahutu bw'ubuhutu, bityo n'abatuye abaturarwanda abatuye ubwo butaka bitwa abahutu bavuga igihutu. U Rwanda cyangwa se ikintu icya kintu mu Rwanda mu gihugu cyanyu akaba ariyo ngengabitekerezo cyangwa ideoloji na filozofi iyoboye kiriya gihugu. Ushobora guha ingero zifatika nk'urugero narimo ndeba iby'amakuru y'igihe, hari inkuru cyasohoye kivuga kiti abantu batuye ku Nkombo bagomba kwigisha Ikinyarwanda, bagomba kugirwa Abanyarwanda. Ariko se ko ku Nkombo higeze haba u Rwanda, bigeze ho ubutaka bw'u Rwanda, bigeze bavuga Ikinyarwanda? Donc icyo kintu cyitwa u Rwanda gifite ikibazo, ni ikintu umuntu yabona nka shitani, kuko aho kigeze cyahindura u Rwanda abahatuye bose kikabagira Abanyarwanda, ururimi rwabo rwose rwabo bakarwita Ikinyarwanda. Nuko kiriya kintu giteye, mbese ni ikintu cyo kwamagana rwose. Perezidante cyangwa se my capitaine, igihe cyose uba iriya soroga ngo Banyarwanda Banyarwanda kazi, buriya urimo kudutukana nawe wituka wivuga ngo uvuga mbese kuri imbwa kandi uri capitaine, mbese ari capitaine y'imbwa wowe? Wazahindura ziriya soroga uti namwenda abarwanyi bacu cyangwa se abayobozi bacu, ariko ntushyiremo icyo kintu cy'u Rwanda. Urakoze. Nuko baraje bigabiza igihugu cyari bari basanzwe aho ngaho, igihugu cy'igihutu ese cyitwaga nde? Igihugu cy'ubuhutu ntabwo ari igihutu cy'ubuhutu. Perezidante yamwibutse iyo mvuga ubuhutu ntabwo mvuga ubuhutu buke, kuko Ikinyarwanda burya ntabwo abantu b'Ikinyarwanda bafite ikibazo cyo kumva, sinzi niba ubizi, ntabwo mwumva murumvirana. Iyo mvuze ubuhutu bizamurira nko kuvuga ubushi, ubusarasi, uburiza, ubwana, ubungwe. Ntabwo bivuga ubutu, bavuga ubuhutu butoya, bavuga ubuhutu, igihugu cy'ubuhutu, ubutaka bw'ubuhutu. Ntabwo ari ubuhutu duke cyangwa ngo igihutu, hoya. Iyo tuvuga ubuhutu bizamurire mu busigi, mu buriza, ubwana cyambwe, ubugesera, ubushi, none bizamuye uburundi, ariko byumvikana gutya kugira ngo wendeze kubyumva neza.
n'ubutaka bw'ubuhutu ubuhutu ari haba abahutu hose ari n'ibirunga. uburiza ubugesera ubushi byose n'ubuhutu Ibyo byose byari ibihugu byaje bifatwa n'u Rwanda, harimo n'igihugu cy'ubuhutu. cyari muri kindi gihugu cy'ubuhutu uburiza ubugesera ubutu hanyuma se muri ibyo Aho tuba tubyita igihugu cy'ubuhutu ni uko ibyo bihugu byose nkubwiye duhereye nyine duhereye mu gihugu cy'abazigaba Ubusige, Ubugesera, Uburiza, byari ibihugu bituranye. Rero niba bishyira ngo byose ubona ubuhutu, ubona hari indimi, hari ubwoko budafite ururimi, utavuga ngo ngungu ngo bavuga ngo bavuga ngo yene ngo bavuga urugesera cyangwa se bavuga uruzigaba. Ni indimi zijya gusa, iyo umuntu azi tuzivuga nta n'umwe usobanura ururimi. Icyo gihe rero abari ururimi rumwe, kuko icyo gihe twaravuganaga dufite abami bacu, dufite n'ibihugu byacu, tukavuga urwo rurimi rw'igihugu, kuko twari abahutu tukumvikana. Tutagombye umusobanuzi. Hanyuma se noneho utari umuhutu ntabwo yavuga igihutu ko Hanyuma tuvuga uvuga tukumvikana. ubundi umuhutu yavuze ati umuhutu mu rurimi rwanjye rw'igihugu, umuhutu uti umuntu. Reka ngurugire. Hari inyangamugayo ukambwira uti uramburutse rwose mwami wihangane, ndi kumwe n'abantu hano bansuye, nibataha ndakuvugisha. Ntabwo mbwira ngo uri kumwe n'abazungu, uri kumwe n'abantu nyine. Mu gihutu rero umuntu ni uwo nyine, nawe uri umuntu. Nuko bivuga ni igihutu. Nuko nyine bazanye bya bintu by'ubwenge babyita ikinyarwanda, ariko uri umuhutu kazi uvuga ururimi rw'igihutu. Uvuga igihutu wese nyine. Yes, umuhutu bivuga umuntu perezida, nta kindi kiri bya kindi. Ni umuhutu full point. Donc uyu uvuga turi ndi umuntu ni umuhutu ageze hano noneho ndavuga nti ntimukajye muhamagara iryo zina ryanjye mujye muhamagara muhutu. Hanyuma se Urumva? ntiwemere no bariya bari mu Rwanda ibyo wenda Kagame ni umuntu ariko si wavuga ko ari umuhutu. None se ni iki? Kagame ni umuhutu ariko yambaye ubuhutu nyine abo mugome. Iyo yambaye ubuntu bwawe bakwita ngo ukize mu rundi bawuvuga. Bakwita shitani. Batura ntabwo ari umuntu. Yabaye inyamaswa yambaye umuntu araho ngaho kuzana igisimba. Bari Kagame rero ntabwo akiri umuhutu. Ariko karemano ke karande ni umuhutu. Urumva? Nta kindi kiri hirya ya Kagame n'ubu yaremwe ari umuhutu. Akora ari umuhutu. Agenda agira ziriya ngeso z'ubushitani. Nyine bamera kuriya bijya bigicibwa yo no muri rwacu turavuga ati nta kiri umuntu yabaye igicibwa kubera ko wataye bwa bumuntu warema kwa kuba umuntu nta muntu wiba ni ikintu cya mbere nta muntu wica nta muntu ugira ishyari nta muntu unyaga nta muntu urya abagore ivandu n'abana bategarugori biriya Kagame akorera abanyekongo biriya ntabwo Kagame akiri umuntu ariko Kagame karemano k'Imana yamuremye ari umuntu ufite ubumuntu ufite imico ya kimuntu mbese ni umuhutu. Ntabwo byoroshye kubyumva ariko ubu ndabyumvise. Kubisobanura rero ugomba kujya ubisobanura kenshi kuko iyo abantu benshi bumvise ubuki baravuga ati uriya muntu ni umuhezanguni. Shyira ibi hejuru gato ntabwo nkumvishe mon perezida. Ntucara ubisobanura nk'ubu ngerageje kubyumva. Ubundi iyo abantu bakumvise uvuga ngo uvuga nyine iby'abahutu ni iki muravuga ati uriya muntu ni umuhezanguni. Ariko kubisobanura rwose birumvikana uvuga nyine ko ubuhutu ari ubumuntu uwari yambuye ubumuntu rero ntabwo aba akiri umuhutu ntabwo aba akiri umuntu. Sibyo se wenda guhamuruka mbute mwami uretse gato ndi kumwe n'abantu ubu uri kumwe n'abadage n'abazungu cyangwa uri kumwe n'abadage cyangwa uri kumwe n'abazungu wabiti hano hari abantu benshi hari n'urusaku ntabwo twashobora tuganira kubera ko hari abantu baganira ntabwo ujya umbwira ngo hari abazungu kandi wumve ko cyangwa umwirabura cyangwa umuhutu cyangwa uwabuta hari abantu kandi abantu baba ari abazungu. Ikindi rero nshaka kukwibutsa hari abantu bakobwa ati no umwami mashira azanye hutu zime yagabiye hutu pawa icyo kintu rero uzagisanga nyine muri ya karande y'abanyarwanda n'ubunyarwanda mu bunyarwanda n'abanyarwanda ntibemera abantu bavuga abaribo sinzi niba ubizi ntibemera abantu bavuga abaribo avuga ati njye rwose ndi umuhutu
umuhutu bigendera umuhutu bidatera ipfunwe umuhutu umuhutu wumva afite fiere ko ari umuhutu ufite amazuru manini nkaya yanjye aranyamwe umuyaga ibivuze avanguzanya ngo ibyo buheza ngo ariko se mu byukuri sinavuga uwo ndiwe kuvuga uwo ndiwe rero kwanjye icyo aho bagombye kubyumvira abantu b'abanyarwanda kwirata uwo ndiwe ndi umuhutu bya mbere icyaha igihe ntahashanze ari agaciro cyangwa mbuza abandi bantu amahoro Kabila Kagame avuga akora akabuza abantu kuvuga ati muri imbwa ntimukavuge icyo gihe mba mbaye ikibazo ariko igihe mvuga ntigiye rwose ndi umuhutu kandi nta muhutu wiba nta muhutu wangana nta muhutu wica sibyo reka ngo hakagire urugero my president urabona wowe uri president kandi uri umuyobozi burya uzi ko nawe uri umutegetsi burya opposition nabwo ni ubutegetsi sindi ni bubizi uzarebe hano muri opposition yitwa kwita opposition nyarwanda ni ubutegetsi ariko budafite icyo bita ntuza central leadership nta kintu mbese ntabwo bugira perezida buritegeka burigenga sibyo ariko burya namwe mujya muri abategetsi natwe turi abategetsi aho ugenda hose aho ugenda hariya za Berlin urangwa mu Budage ntabwo uvuga uti umuntu uba uguhungeta ntabwo ari umuntu ngira ngo urabizi ubona guhungeta ntabwo umuntu aba ari ntabwo ubona gutekereza umuntu utekereza ko ari uwari ukwica ni za ntore barya bakabare bavuga ati tuzabasanga aho bari tubahungeta ujya mu bibera uti uyu muntu nataniga ibintu bibiri nataniga arampuruza natamuburozi aramutu ukiruka ariko iyo ni umuhutu uravuga tawe uriya ni umuhutu nta kibazo cyantera abahutu rwose ni abana beza ndabeshya benshi kereka abigize abaja bareka bakajya ariko burya n'abariya buriya bagiye mu ntore bariya bana zirangira ntera nkota burya nabo ntabwo bajya baha uburozi burya bafite ibyo batabaha bafite bafite abo babiha babizeye babo ntibajya bya abahutu ibyo abahutu ntibazi kuroga umuti ntabwo bashobora kuroga yabishoboye bari kigali nta muntu uturoga noneho rero bati tujye kwitwaza tujye muri Congo twitwaze gukurikira ngo abahutu bakoze jenoside bakibagirwa ko aribo bari bayikoze iyo jenoside aribo bayitangiye aribo bagiye mu bantu bakica bakigisha abahutu kwica abahutu ntabwo bazi kwica koko bagiye bagisha kwica babafungurira inzira babasunikira muri Congo kugira ngo bazajye bagiye kwitwaza ngo bagiye kubahiga kandi bagiye no gusahura Congo kandi urebe n'ikibazo kihari ni uko bavuga bati abo bajenosideri muvuga twarababahaye mwaraje murabica abandi murabacyura mwivuge ko nta n'abasigaye none mubuzi ko mubyo kwiba murongeye murabazura murongeye mubagira threat ku gihugu cyanyu kandi ari twebwe mutera akadurubaye kari iwacu muratwicira abo muvuga ngo FDR muvuga ngo bibimbiyemo abahutu b'abajenosideri nta na rimwe bigeze babatera ariko mwebwe muraza mukadutera ngo mujye gutwara gushaka abajenosideri abajenosideri umuntu wese uvuga si igihutu gusa n'abakongomani benshi batari na batigeze bagira niho bahurira n'icyo gihutu cyangwa ikinyarwanda n'iki nabo babita FDR numvise bavuga ngo no mu ngo wazareno ngo ni FDR ririmo ndetse no mu gisirikare cy'abakongomani ngo ni FDR ririmo ubwo icyo kintu wagisobanuye ute kuri mashira ega abajenosideri barazwi urumva abanzi b'abatutsi turabazi tuzi abandi ntabwo umuhutu ari umwanzi w'umututsi tukaba turimo turirwanya nawe iyo mpuye n'umuhutu aho ngaho za Berlin mbanumva afite umutekano ariko nabona bari abanyarwanda hatangira kugira ikibazo kuri mute iyo muhuye utangira kwishyura ukavuga uti ibintu bibi natandika aramutuza natamutuza ndagira wumva ufite ikibazo iyo muhuye wumva utitira wumva uhinda umushyitsi abanza abajenosideri tuzi abo ari bo barabyivugira bati twebwe twari muri buri serire dufite batanu njye rwose perezidante ngewe ahantu nari ndi ni ahantu bita Gikondo Majerwa reka nkubwire batanu bamwe basanga ubasi
urasanga bose bari batanu nta numwe ubuzemo. Uwa mbere ni Serafe Twahirwa, aherutse kuboneraho ngo mu Bubiligi. Twahirwa yari umuhutu wo mu Gasiza. Twahirwa yari umuntu ufite tirire mu kaguru ku buryo ntawe wasohoka. Twahirwa ntiyigeze asohoka n'umunsi n'umwe afite tirire mu kaguru, yari igicumba, ntiyagendaga neza. Twahirwa ahantu yari ari ni hejuru y'ikigo cya Majerwa, yari afite nk'abatutsi mu nzu bagera kuri 200. Utega amatwi perezidante. Hanze gato umanutse iwe hari bariyeri ihagazweho umututsi witwa Kivumbi. Kivumbi yishe nyina wamubyaye aramusata. Urumva hakaba undi mugore wari muri farumasi aho ngaho kwa Matiyasi witwaga Agnes. Uwo mudamu uzamubona mu ndirimbo yitwa Hagati y'ibiti bibiri ya Karemera Rodrigue. Noneho uwo mudamu yabaga ahantu bita sejemu abana na Karemera Rodrigue. Karemera Rodrigue yari atuye muri ako karere. Uwo mudamu araza aza kwa Serafe. Bukeye Rodrigue aricwa. Kuki atazanye na Rodrigue ngo amuhishe aho yagiye kwica? Ikintu ukuyemo yaje kwa Serafe bamaze kumwica aza kwa Serafe kandi mu bamwishe sinamubonye amwica, nta evidence afite ko yamwishe. Ariko nakubaza nti ko yari azi ko ari umutwa n'uko yari azi ko Rodrigue ari umututsi, nawe akaba azi ko ari umututsi akajya kwa Serafe andimwe we aho ngaho akaza no kwicwa ntakikuyemo. Undi ni Mushi nawe yari umututsi. Niwe wishe ikintu cyose gihumeka n'igisa n'umututsi mwako karere. Yari umututsi. Yari umututsi umwe wari nkubwiye, ni ukuvuga nkubwiye Karemera Rodrigue, Anyesi, hanyuma Serafe, hanyuma na Kivumbi. Kivumbi, Serafe, Mushu ntawuzahanwe. Mushi na uzahantu werekeye twamubuze twese kuko bose bajyaga kwirebera ko kwirebera yari pozisiyo y'inkotanyi. Mushi nta uzahantu werekeye. Kivumbi na Serafe na Anyesi bafata ba batuzikazi n'abatutsi bari kwa Serafe babajyana kwirebera bashyira inkotanyi. Banyumva? Amaze kubashyira inkotanyi Kivumbi na Serafe baragaruka. Banyumva? Bagaruka bansanze muri Kongo nibera hano kwa Rufagiri kwa nari mbazi ariko nene kwa nandi bahungu nabo bari ngo batutsi benshi b'inyarame basanze kwikunuza kuri kwa Rufagiri ahantu biti Bukavu kandi nabwo bicaga abantu baranyumva. Ariko kwa kuna nzi ko nange basho kwanyicira ndiko ndi bantu bahunze bwa mbere muri Kongo bwa mbere ndigendera kugira ngo batahana batambona bakanye ndahabasiga ndigendera ngiye kera kabaye ngiye kubona bana kivundi baramuzanye ubundi mu rubanza rwa Serafe aje gutanga ubuhamya avuga ati ngiye ndi umututsi kandi nakoze jenoside. Utega amatwi perezidante yaba ati ngiye ndi umututsi kandi nakoze jenoside kandi noneho Kivumbi utega amatwi ntiyagwamurishije muri ACTR nta nubwo yabonye muri gacaca kubera ko gacaca rwari urukiko rwakiriweho abahutu nta bundi bwoko bwagiyemo. Wabaza amategeko acira urubanza cyangwa urukiko rwacira urubanza Kivumbi n'uruhu ko ni ari umututsi wese niba Kivumbi avuga ati niba Kivumbi avuga ko ari umututsi kandi yakoze jenoside ibyo nta kintu wumvamo. Noneho tukazana n'abari batanu batanu yavugiye mu ruhe rukiko ko nta niba akurikira urubanza rwa Serafe aho ngaho mu Bubiligi rwose yabivuze abene bo bamwambitse agapfukamunwa kuko Kivumbi umututsi usa na Musinga bari bamwambitse agapfukamunwa yabikoreye kuri video conference kugira ngo batamubona kandi n'ejo bundi kuvugira yararangiye bamwambika agapfukamunwa batamubona. Ariko avuga ati ngiye ndi umututsi kandi nakoze jenoside kandi ngiye rwose ngiye Kivumbi namubonye yica abatutsi. Kivumbi nta kintu gihumeka gisa n'umututsi cyangwa umututsi yamucaga imbere atakije kandi yari umututsi usa na Musinga nk'uko yari afite misiyo yo kwica abatutsi. Yes, so you also have to miss your opportunity. You miss your opportunity. Aba abanze batutse kora bazi, uzaba bari.
none akiri uzabaze umututsi wese bari abita bacikacumu yarokotse ati yahishwe nani n'abahutu bahishe bari abatutsi ubwo umwanzi w'umututsi cyangwa se umwanzi w'abari abantu ninde kuko niba ubyibuka urabona nka Paul Rusesabagina one man umugabo umwe gusa yahishe abatutsi hari umututsi FPR yatwereka yahishe ku Murindi ikinihira na za sende kandi ko hanyuze hose hanyuze igenda ibi barabatsinze hari aho uzi yakubwiye ati ngaba dore bo twarokoye bafashe igihugu bavuga ati dore nguru uyu mubare twarokoye naba naba ba naba aho twanyuze kuko aho banyuze baje bica abatutsi batsembatsemba banyuze bica abatutsi banyuze bica abatutsi no abanza abatutsi rero turabazi hariya muri Kongo rero icyo bashaka ni ugushaka kuza kwicira abahutu noneho hari igihe ndavuga wenda ngo hagiye tujya turenganya abahungu ni igicucu ariko nta bandi nta rindi shyanga nabonye ry'ibigoryi by'ibipumbavu urumva nka bariya abatutsi barango bita abacikacumu wowe uri umwana uri muri uri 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 muri secondaire tega amatwi ma president uri mu ishuri wiga muri apa kopita wiga muri apa kopita cyangwa se wiga muri lise barakubwiye bati muta ati mwe mwe kurwana mwe kuvuga koza igihugu sibyo uragiye koza igihugu numva iso nke yari afite arayigurishije n'isamba yagurishije mujye kohoza igihugu abo bamwishe ni bakubye mujye kohoza igihugu bica nyoko bica so abantu bose barabatsemba barangije ugarutse usanga iwanyu barashize bati dotide abantu bakwishije ni bari uheya muri bahutu ba nyakugera barimbagurura bica barangije ejo bundi bakohereza muri kongo kujya guhiga FDL mu mashyamba ya kongo ugarutse yawe barakwica cyangwa se ugwa muri kongo ubu ngubu rero abantu bafite ubwenge umva bariya abantu ngo bita abatutsi bagira ubwenge atari bicu atari ishyanga ryinjiye wewe umuntu akujyanye ku rugamba urasanga akwiciye nyoko arakubwira ngo ugiye kwica abaturanyi b'abantu mwagiranaga inka mwakinaga akarere mwayunywa wabeza mu gihugu wese mwagiye mukumiranye neza barabagushumurije bagiye urabishe bagushumurije muri kongo mu mashyamba ya kongo ujya kurwana ahantu imvura igwa hari ahantu habamo imvura ni amashyamba y'inzitane urumva kimwe rimwe nawe mukagwayo cyangwa se abantu bakakwica urumva ndagira ngo ubwire ko bariya abantu bariya abantu barwaye intambara muri kongo cyangwa se bariya abantu bari abantu 600 bari muri senide nta n'umwe ukiriho n'ukiriho izi matter of time bazanga hanyuma se kuki bagumya kubakurikirana muri kongo kandi noneho banabeshya rwose ko barashaka kurimbura gusa bashobora kurimbura umwanzi wacu arazwi twese n'uriya urumva niyo mwanzi wacu n'uriya reka tuzatibite bariya abanyarwanda kuko bagenda bivuga amazina aho bageze n'ibishi barize kugira nyanzare baravuga ati umuntu wese uvuga ururimi rw'igihutu n'umuntu uvuga ko ari umuhutu twebwe turi abanyarwanda turabica tuba urumva bati twebwe turi abanyarwanda bavuga ati ntabwo dushaka umuntu wese hano uvuga ko ari umuhutu uvuga ururimi rw'igihutu twebwe turi abanyarwanda narimo avugana n'umuntu ushinzwe kariya karere ni perefe waho arambwira ati ubu ngubu hariya ahantu ureba hariya za nyanzare kariya gace kose ka abona hariya ahantu bita Lac Edward barahafashe ati umuntu waho wese basigaye bigisha ikinyarwanda bigisha geografi y'u rwanda ati bazana n'abandi banyarwanda kuza kuhatura ati barahatwambiye rwose habaye u rwanda urangije umuvandimwe noneho rero igishakire perezidante hari videwo yigeze guhita hano ngira ngo urayibonye yaba ari abatutsi bo muri kongo barahungiye ahantu twita kiziba kibuye mu nkambi y'impunzi bigeze kwigaragambya se ibibazo baba bagiranye na leta perezidante bari abantu bagiyemo barabarasa kandi n'abatutsi n'abandi batutsi barabarasa barasa abana barasa abagore nta ewe nta n'imbabazi bambaye imyenda iniforume za leta ziriho amazina yabo bambaye iniforume za leta ziriho n'amazina yabo barasa kandi no kurasa yenda ngo ni rapapureti hoya ya masasu bamwe bajyamo na AK-47 bararasa kandi barasaga abantu gusa abanza abatutsi rero turabaye umwanzi w'umututsi ari umuhutu umuntu yaba ari umwanzi warangiza akaguhisha
abazo turabazi nyine igihe kizagera abatutsi n'abagabo bakanguke bamenye umwanzi wabo ariko barabwiye ati barabwiye ati mugende mutukuri icyobo muzarwanya biriya bihutu kumbe uko muri batanu mucukura cya cyobo hari umwe uzabarwanya uzabajugunyamo mwese abasukamo mwese. kuko aravuga ati twari tuba yes twari tubazi twari tuziranye ati ku buryo no kuri bariya twarakoraga kuri bariya zakorwa gutya kuri bariya hakoraga ibintu hakoraga iki mu perezida kwari ukurya ivandu kwari ukwica kwari ukunyaga kwari ugusahura kwari ugusenya none se abanza b'abatutsi niba umuntu aravuga uwaguhishe tureka turebe uwahishe abandi ntabwo wandira ngo umuntu yaraguhishe mugenzi we Ariko se ko bagumya kwiroha muri Congo kandi bagumya no kubasyonyora rwose ayo makuru tumva aturutse hariya barakubitwa pe barakubitwa ngo bagire umujinya bakajya kwica abaturage ni cy'u Rwanda rusobanura u Rwanda bivuga kwanda urumva niyo mpamvu perezidante ntazajya umuntu kwigisha amateka y'u Rwanda ayakwigisha ntureba ntureba uwaha umuntu akwigisha amateka y'u Rwanda kandi ureba urabona ukuntu ugeze Nyanzare urabona ukuntu ugeze ntuza ibariya ngo ari iba ari Cape Delgado hariya muri Mozambique urabona rugeze hariya muri aho ngaho mu Bwongereza warureba rugeze hano muri za Central Africa nibyo bakubwira u Rwanda buriya hari uwakubwira amateka y'u Rwanda kandi ureba nicyo rusobanuye ni u Rwanda rubivuga kwanda u Rwanda rwiba rwica u Rwanda rurenganya u Rwanda rurya ivandu u Rwanda rwandavura nicyo ni ubita u Rwanda nkavuga nti nyamuneka nyamuneka ati icyo kintu cyo banga abanyarwanda abanyarwandakazi uzabishyize ku ruhande uzabishyize kuvuga impirimbanyi cyangwa se ntarumikwa za FLN uvuge gutyo urekera aho ngaho kwiyita umunyarwanda rwose ni igisebo nta muntu wagombye kuba yita umunyarwanda muri iki kinyejana turebye urimo gukora ariko si uko fere perezidante hari umuntu wagombye kukubwira amateka y'u Rwanda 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 hari umuntu wakwigisha amateka y'u Rwanda ntureba se izina keza Rwanda Rwanda vura Rwanda Rwanda vura ni Rwanda Rwanda vura ni Rwanda rwiba ni Rwanda rwica ni Rwanda rugifanga ni Rwanda runyaga ni Rwanda ruhemu hano se ubona bizagenda bite urabona iyi ntambara yo muri Congo bizagenda wowe uko ukurikiye ukurikira nyine bo nyine ukurikira n'abantu benshi ko bavuga igihutu muburavugana ufite n'abantu bawe hariya ubona bakomeza kwitwaza ngo bagiye guhiga abahutu kandi bagiye gusahura nyine ubona bizagenda bite ubona bazagumya abahutu bo bazagumya kwihanganira bakuza kwicirwa mu gihugu cyabo cya Congo cyangwa urabona bazasaba kuba bajya kwirwanaho nabo bakareka kuza guterwa nabo bakajya gusunika babagize iwabo kandi bakabakurikirana bakabajya kubatsindira iyo baturutse ubwo wagira icyo abahutu wababwira icyo wababwira iki icyo nababwira nakoresha rino jambo nti sibo mana impamvu mvuze ngo sibo mana ni uko twebwe amazina yacu atangirana n'imana akarangirana n'imana buriya twebwe tubona hariya ku butaka bwacu bwose ubu hariya hariya mu gihugu cy'abazigaba ukaza ukagera mu Nduga ukagera na hariya rugeze Rwanda wasanga ubutaka buhuye n'izina n'amazina y'imana uretse kubona akapa kari hariya hari abami ku Rwanda hitwa Bweramana harimo nyuma y'umwami w'umuhutu witwa Ndesi niba barakabonye ku kari ako kapa hitwa mu Bweramana ni watu burya ahantu bita mu Bweramana hariya mu gace ka za Kigoma ari aka Kamavu hari ahantu bita mu by'imana hari ahantu bita mu biti by'imana hari ahantu bita mu busasamana donke amazina yacu yitiranwa n'ubutaka bwacu kuko natwe turi bene imana nta muntu rero urwanya ubwoko bw'imana ngo abutsinde kuko u Rwanda gahunda y'u Rwanda kugira ngo u Rwanda rugombe kubaho ni uko nta muhutu wo mushinga wacu kuva rwatangirira i Gasabo kwa Kabeja rukaza rukagira induga rukaza karugeze hariya Bweramana waba ushaka kwica abahutu hariya ahantu baharwaniye hasize imyaka ijana na mirongo ine hafi baharwanira ntabwo ari urugamba barwaniye hariya hari n'umwami wabahaguye so imyaka ijana na mirongo ine yashize bavuze kujya kubarwana sibo mana rero sibo mana
kandi natwe hari igihe ntago kuba turanyaranye uyu munsi ariko bizahora kandi nawe urabibona ntago sibo mana Sibo mana sibo kandi ntabwo mana bizahora, bizahora rwose, ntabwo ariko bizahora sibo kuko mana ntago bira ntago bira bizahora ntabwo bizahoraho kuko bamaze kurambirana, bamaze kuyogoza akarere, bamaze gutoteza abantu ku buryo n'umuturanyi wundi wese avuga ati turarambiwe, turarambiwe. Nuko nuzi noneho batangiye bamaze gutsindwa muri Kongo, batangiye kwikorera u Burundi. Sinzi bumva bumvise n'ikintu bakubise ngo bahushye ngo ni inkuba yaraje kubita mu ishyamba ry'ikibirango, kubita kubita inkeragutabara, kubita ngo FDLR, kubita FLN, ngo n'abasirikare b'Abarundi bari mu kibira ngo bashaka gutera u Rwanda. Bo bariya abantu ni bazima cyangwa barashaka noneho kongera gutera u Burundi? U Burundi ako byo byakumvikana kuko batangiye kurwikora kuva bamenya ko u Burundi rwavumbuye amabuye y'agaciro, none batangiye kwiyenza kugira ngo babone uko bajya kwiba. Urabivugaho iki kindi Mashira? Icyo nabivugaho nuko navuze ko atari bo mana. Ikindi nagira ngo nsabe abarundi ni ririya zina ryabo ngo ryitwa ngo u Rwanda urundi. Hari igihe bavuga ati yenda ubwo hari nko u Rwanda urundi buriya ni iwacu, bazahindura n'abashaka iri zina ridahuye n'abariya banazi. Hari abavuga ngo twebita abanazi, cyo tubita abanyazi ngo ni nyazisme kubera ko aho bihera ku bunyazi. Hari igihe bajya barota akavuga ati ubwo ari u Rwanda urundi buriya ni iwacu, yenda urundi abazi nyera mu isunzu kariya kazina bagakuremo bishaka izina ridafite uruhuye na ririya shyanga ry'abanyazi, ishyanga ryiba, ishyanga ryica, ishyanga rigira ishyari, ishyanga rirenganya, ishyanga ridakunda abantu baryo, ishyanga ryo ubwaryo ryiyanga. Ni gute wakitiranwa n'abantu nka bariya? Ntago u Rwanda ari igihugu wagombye kuba witira uvuga ngo ni u Rwanda urundi. Hari igihe abantu batarakubwira ati Kagame avuga ati ndabibariye ndashaka kiriya gihugu cyanditsemo u Rwanda urundi n'urwanyu, bazashaka izina rikwiranye rya n'igihugu cyabo. Ariko se ubundi abantu barasinzira bakomeza kwitiranwa n'u Rwanda, igihugu cy'umuvumo nta gihugu cyavumwe nka kiriya? Ntabwo bitiranwa n'u Rwanda, ni u Rwanda rubihomaho bigashaka kuvuga ngo u Rwanda rundi u Burundi na wununu u Burundi, ntabwo bihuriye n'u Rwanda. Ahubwo ni Abanyarwanda bari bakwiye gushaka ko bazahindura iryo zina ry'Ikinyarwanda ryo kuvuga ngo u Rwanda, igihugu bakagira irindi zina kuko rufite amateka mabi cyane ku buryo biteye isoni. Nawe uri perezidante kandi ubu nakubye nawe umuyobozi mama kubera ko nawe muri abayobozi. Ibyo ni ibintu twagombye gushyira muri agenda zacu, niba ngo tuzabona ngo dufate ingoga kono ngo tubone tuyite izina. Niba utari wayite izina ukiri ahangaha so wayite izina wagezeyo, mutangire mutangire mwiyumvemo ishyanga rishya muzita igihugu cyanyu, mwebwe tuzitwa abangaba. Ariko iki gihugu kubera ko ari u Rwanda, Rwanda rwiba, Rwanda Rwanda vura, turwiyambure, twiyambure n'umunyarwanda, tugire ishyanga ritwitabo turi bo, tugire ishyanga rituma abantu badukunda, tube ishyanga ritanduranya n'abaturanyi, tube ishyanga ritica, tube ishyanga ritiheku. Mutangire mutekereza mushyire muri za ajenda zanyu. Niba muti hari igihe nzaba perezida kandi ubu nguri perezida, wagombye kuba ufite mu madokima yawe harimo kama turuporopozira izina. Ahubwo nka organizasiyo ifite n'igisirikare uyu na kapiteni kamaze guporopozira izina ko nituma gufata kiriya gihugu tuzakita, ukagenda ubifite ukabigendana, aho uryama ukabiryamana nk'ubu hano muri hano muri cha tukavuga uti dore ngiki gihugu ngiri izina siyo iki gihugu cyacu, mukaba murifite mukariporopoza, tukazagira igihe tukajya muri referendum tukavuga tuti iki kintu reka turebe uko cyavutse, reka turebe DNA yacyo uko cyavutse na DNA yacyo uyu munsi birasa. Ati laboratwari y'amateka n'uyu munsi nicyo bita mbese ntuza akitwari, reka turebe ukuntu cyari kimeze kwa Kabeja, turebe n'umutwe kimeze Nyanza, ni DNA yacyo. Nkuko basekuru baje n'agatsiko k'amabandi nabo bica biba banyaga bica abami bisha abami 28 bahagira u Rwanda, niho ndeba kira banako n'agatsiko kamwe vodiye n'agatsiko k'amabandi sinzi niba yarabitekeje sinzi niba babwenda yivuze gusa nk'umuhanuzi aho n'agatsiko k'amabandi yitwa rinwa, none se sibyo, none se muzakomeza mu buryo gitegekwa n'amabandi muzamaze mu buryo kivumwa ubuse aho muzajya munyura hari igihe kigiye kuzaza. Noneho wavuga kuri umunyarwanda umuntu akwanda kwiruka n'umubwira ni ibonye bariya bakinuza aho ngaho imbere rindi ikintu utajya gutekereza ngo ibintu nibi biranyica cyangwa se ndagundoka
byose bakuyeho umuntu, bakuyeho, badukuyemo umuntu. Umuntu arabona ubu Kinyarwanda, icyo Kinyarwanda cyabo, ukikanga, ukiruka hose, aho ugiye hose wabona umuntu wirabura, ikirahure cyanjye sinagisiga ha. Badukuyemo umuntu, abantu n'uguhindura pe, n'uguhindura izina ku naho, ubundi barariroze. Ahubwo ikigize rero kimpangayikishije, ikintu kibi kubona umuntu w'umugabo avuga ijambo abeshya, azi neza ko abeshya, akaba ari ubwo bweshyi bwabo byatumye bagenda bakica abami b'Abahutu, kubera ko bababeshye, abandi babakiriye neza, bo bagacinywa bakajya kubica, kubarimbura. Kandi yakubwiye ati rwose turi kumwe, turi inshuti, ntacyakubaho, ariko akarenga akagenda akagukorera ibyamfura mbi, akakwica, akakwicira umuryango. Icyo kinyoma, ikinyoma cy'umuntu w'umugabo uhagaze aho ngaho, umugabo witwaza uburozi mu mapantaro, nta handi bigeze. ikintu uvuga uti ntacyo ari uvuga uti mu ntacyo ari buntware ndagiye ni njye ndanywa ndanywa n'icyayi ntacyo kibazo, ariko uvuga bariya bagabo ukavuga uti eh uyu arahanuka ati nuko ko mu nta muntu uroga bari ntagara abantu bonye umuntu wundi mu muco mutu nta mugabo uroga ngo nguye mbabonye ndavuga ndi buriya buriya yaje kuroga iyo mbabonye ndavuga eh bariya buriya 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 afite ubu marayo kuvuga ati bazabamara kuko murasinziriye ati barajya muri barajya muri burasa ati avuga ati kajye muri wese ati kubera ko bazi kurasa muri dushe cyangwa se kariya twa turi abita ntuzazira korogati agashyiramo akantu gashyiramo uburozi akigendera wowe ukavuga ati umuntu yari yansuye kumbe wasuwe washuwe na shitani ntuvuga ati mwajya muri wese yawe na mashitani ajya muri wese agashyira uburozi kuri burasada yawe agashyira muri tuspati yawe agashyiramo uburozi hariya muri ka korogati kajya gacubi tuba turimo kajya gatipe karimo korogati agashyiramo umuntu yagusuye kumbe wasuwe na shitani agiye muri wese agiye kukuroga mbona ntago ari abantu ba ntago ari abantu bo kubana nabo ni ukujya kure yabo bakaba ukwabo ko ntago ari abantu bataye umuntu ni inyamaswa abantu Inyamaswa ni inyamaswa. twebwe mu muco mutu n'ahantu imbwa yapfuye uterera ikwatsi urayitwikira kugira ngo iyo ntumbi yayo iguhe akabanga uterera ikwatsi naho bariya abantu bariya Abanyarwanda yica umuntu neza akica umuntu neza akica umuntu neza akica umuntu neza abo baracyari abantu Oya, ntabwo ari abantu, ibyo byo ntabwo umuntu. Ebarutwa n'ibisimba, kuko igisimba cyica kugira ngo kirye. Bo rero bica. eh ahubwo icyo kintu uvuze uzarebe intare intare uzi ko biyita intare ariko ntabwo ari intare biyita intare muri iyi minsi ngo ni intare ngo ni intare ngo ziri mu ntama iyo barashaka agaciro uzarebe sinzi niba warigeze gusura muri parike ahantu hari intare igihe cyose intare ihora iryamye ubuzima bw'intare ihora iryamye ibyuka igiye guhiga iyo imaze kurya igahaga iraryama ntabwo yica ishyamba ryose ngo igende yica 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 bitari buryo bose abantu bica batari buryo akiceza akiceza akica akica amahanga akajya muri Mozambique akica akajya muri South Africa akica akajya muri Gabon akica akajya muri Congo akica akajya mu Budage akica abana bakazganya bica abantu banyuze hose eh bishyira n'abana bo kwica bishyira n'abana bo kuroga Amasaba n'intare ntabwo yica niko umuntu yaba gobotoratesi yaba yaba byahagarara bite kuva muri nature yawe nyine ari ukwica kwica kandi nkura nta nicyo bicira kikigaragara wenda nkuko nyine igisimba cyica kugira ngo kibone icyo kirya umuntu yabigira ati kubigisha eh buriya nanjye ubwose na ubwose ibingibi turimo ibingibi turimo nabyo ni ubwo kwigisha ubundi ubu ni ubukangurambaga sintekereza yuko uri hano kubera ko hari umuntu uguhemba sintekereza yuko uri hano kubera ko hari umuntu waguhaye amafaranga turimo turigisha tuvuga ati yenda tugiye tujye tuvuga baza aba bantu niko mbibona kuko ntabwo bakiri abantu nizere ko bazashira ariko baba nibura baba bashibukaho barabyumva bakajya bagenda bubagara ubumuntu kareba ko abashibukaho nyine bagomba kwigishwa natwe nyine tukavuga ati nyamuneka ibi ngibi turimo tuvuga ntago nta muntu uduhemba nta muntu hano uri hejuru wicaye nta muntu uguhembe turimo turigisha bariya abantu nyamuneka namwe mwaba mureke kwica abantu mwaba abantu mwari n'abandi bantu amahoro muture n'abandi baturage
nta muntu ubanga se mufite bafite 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 ikibazo cyo kuko tinye kuba n'abandi bantu Nga mugome nusi ufite ubugome muri wowe ukeka ko n'abandi bakugirira ubugome kubera ko uwo mugome ukumva ko ntawakugirira neza kuko utabizi niyo mpamvu none se King Mashira muri Congo hari amakuru mashya ufite y'abazalendo bavuga bati bafa barambiwe ariko bavuga ati ntabwo tuzacika intege njye numva bavuga rwose ati ntabwo tuzacika intege tuzakomeza tu nabo baze tubihagarareho kandi tubirukane kandi tubatsembe niba kugira bavuye ku butaka bwacu hari amakuru wabo yafiteho wowe Macumu ntabwo njya mvuga amacumu sinjya mvuza amacumu usibye intambara sinkunda intambara ngenda umunyamahoro cyane gusa njye icyo nabwira abantu bakomeza guterwa mu bihugu byabo nk'abanyekongo n'abariya abantu baza kubica gusa kubera ko ari abahutu abantu batangiye kuvuga bati natwe twihagarareho ntabwo umuntu ntabwo tugomba kuba dutega amazosi umuntu aza gukata izosi akwambura ubutaka bwawe harimo ndeba ahantu bafashe Nyanzare abahutu batangiye kubakoresha bya bwa buha babaharusha imihanda bikoreza ingiga umaze umuntu agusanga mu gihugu cyawe akaza gufataho miri ajya guharusha imihanda akakwikoreza agataro basigaza kuzajya bahika batarwaye so abantu bavuga rero nkavuga ni abantu batangiye bihagarareho nabo bavuga bati no ntabwo tuzatega amazosi hatwe abantu bihagarareho iyo umuntu aguteye iwawe mu nzu ntabwo umukingurira ngo umukingurire ngo ube n'abana bose abakindura niyo muntu aguteye nawe ihagarareho ntateuka uvuze induru ushaka bagufasha ndabona ko abanyekongo barimo kugerageza ubona ko barimo gushaka abantu babafasha biba ni ibintu byiza barimo guhamagara abantu bo muri Afurika y'epfo bahamagara abantu bo muri za SADC ngo baze kubafasha njye ni bwo buryo bwiza abantu batangiye ibinyabwambure nabo birwana kuko niba atari ibyo bazashira iyo ubwoko buze ubwenge n'imana irabureka Rwose niba kure ariko tubwira nyine n'abandi bari hariya bose abazalendo bagumye bakomeze umutsi abenshi bose babafashe barwanye kariya gato ubundi iriya ntambara yo muri Congo yagombye kuba abanyafurika twese kuko ukuntu intambara yatangiriye iwacu i Gasabo mu gihugu cy'abazigaba irazamuka ijya mu Bugesera ijya mu Gisaka mu Busigi mu Burizi yazigera mu Nduga bakica umwe undi akareba ati ntibizangiraho bakica umwe ati undi agaceka ati ntibizangiraho batangira ibigande babyibuka bica abagande iriya ntambara ireba abanyarwanda gusa cyangwa se abavuga ururimi rw'igihutu ireba abanyafurika bose kuko Kongo niramuka ifashwe Afurika yose izabifashwa kuko Kongo ni umutima wa Afurika ariko se kariya gatsiko ko kuri abahanzi b'ibihugu siteka iteka bo babona ko bizagarukira hehe babona ko bazigarurira abantu bose bantu bose bakabica bakabamaraho bishoboka kamara abantu bagashira none se ubona abayahudi batabajya kumara palestine hari ubwoko bwashize ku isi kandi mazwa neza udutsiko ntimukajya mubanga buriya butsiko burabukomeye ni ubutsiko isi yose ni udutsiko kariya gatsiko rero ntabwo babona agatsiko ni ishyanga wambwira se agatsiko ariko se perezidante wambwira gute agatsiko kishakamo ambasaderi kakishakamo ibisubizo kakishakamo igisirikari kakagira sisitemu ikora kagatera ibihugu byose kamaze gutera isi yose akwavuga ngo ni agatsiko cyangwa ni ishyanga iryo ni ishyanga abantu bagomba kuryitaho no kubita abatutsi sibyo ni abanyarwanda kuko nibo bica abatutsi nibo bica abahutu nibo bica abanyekongo nibo bica abamuzambika none se abatutsi nibo bica abantu nibo banzi b'abatutsi ni abanzi baba bakiremwa muntu rwose bagiye kwica bavuga ati turi abanyarwanda reka nguhe urugero nabo mbivuga ejo ku yindi radiyo ndavuga ni mu rukiko rwa Arusha bashyize urukiko bashyizeho ngo urukiko ruzaburanisha abanyarwanda tega amatwi yashyize kuri miti perezidenti wari urukiko ruzaburanisha abanyarwanda kandi noneho ngo abanyarwanda ngo ni nyabutatu n'ibyibuho ngo ni gahutu ni gatwa na gatutu numva ko amashyiga atatu yabuzemo rimwe rimwe ntabwo riteka si byo abiri ntashobora nta kintu yabamo ntashobora guteka
bakuyeho bari rimwe bashyizwe rwashyiriweho u Rwanda kwiba. eh Rimwe rimwe eh barikuyeho, none barikuyeho siko iyo bari kuyemo asigara iki n'abiri nyine kugira ngo nsigara ajegajega bagire bakuyeho abatutsi n'abashigaje inyuma n'abateka umutwe nigeze umutwe ngo ni abashigaje inyuma n'amateka. umwungu iyo nyabutatu yagaragaraga mu ndirimbo yubahiriza igihugu ivuga ngo gahutu gato gatutsi na gahutu n'abandi nta igihe rero harimo abanyarwanda ubwo hasigaye umwe gusa muri amashyiga yose atatu abiri yose bayakuyemo hasigayemo rimwe niyo baririmba bavuga ngo twebwe abanyarwanda duhaye icyubahiro abakurambere bacu bitanze batizigama barwana intambara yo guhanga u Rwanda njye nta mukurambere mfite uranga u Rwanda nzi ntawe ngira mu bakurambere bahanga u Rwanda Numvise ko na kardinali yarabivuze. Hey, yaba nta munyarwanda igihunga nta munyarwanda ikibundabunda kandi ndimo ndabundabunda wowe se uri ndibundabunda Nta munyarwanda ugihunga, nta munyarwanda ugihungetwa, nta munyarwanda ukicwa, nta mu donc yavuze uri nta ukuri. munyarwanda ikibundabunda Munyarwanda hey, nyamunyarwanda wowe se uri wabo, ndibundabunda munyarwanda wabo, munyarwanda wabo, munyarwanda wabo, kuko ameze neza uwo bo bita uburiya nyine umunyarwanda. urahagaze hariya ntihagaze urumva wese mwereke ririya shyanga tugomba kuryitaho hariya abahagaze urumva ngo hari hari kwibuka mirongo itatu urumva nta kindi kiremwa kibukwa mu Rwanda wese abatutsi kuba ari muri contest ya event ivuga ubututsi n'abatutsi undi ni James Kabarebe James Kabarebe ahantu abahagaze iriya sara abahagaze nta kindi kiremwa kiba kirimo twebwe turabazi bafite amazina atangirana n'imana akarangirana n'imana atabo ngabo mugomba kubahungeta kugira ngo ubashe kuba mu kigo baratuzi bazi ko twita bazi ko turi bene imana bazi ko turi abantu bakunda ubumuntu batiba batica bataroga donke bariya abantu baratuzi imana kubwira ati nta munyarwanda ikibundabunda wowe perezidenti aho ngaho ubundabunda nanjye ndabundabunda ubwo ariko se ko ndi umunyarwanda tubwo ariko se kuko ndi umunyarwanda kandi batekereza urumva ati nta munyarwanda uri usengera bariya abantu aho ugasanga zose ziri hasi ahubwo ariko se kuko bariya abasengerwa bo ni abanya bariya abasengerwa ni abanyarwanda ni abanyamahanga ese ubundi iki ko nasenyewe kuko ubwo ugasanga wasenyewe wakira ugasanga warahunze wakira ugasanga urimo kubundabunda aho uzi n'ubundabunda ntabwo namubwira ngo ugende ubundabunda mbambu iyo bambonye bamutuzi cyangwa bakukuniga abo bose ntabwo ari abanyarwanda kuko kuri bo abanyarwanda baratekanye bari mu gihugu bararya ku byiza by'igihugu abandi ntabwo ari abanyarwanda niyo baza kuduhungeta niyo baza no kuduhungeta bari nibo banyarwanda ubwo rero bavandimwe nabasabaga kuba ngo mutekereze ukavuga se siko koko buriya ukavuga ko nta munyarwanda ugihunga wareba ugasanga warahunze akabazo pe ko nta munyarwanda ugi kavuga ko nta munyarwanda ugihunga bari ugasanga warahunze kavuga ko nta munyarwanda ugisengerwa bari ugasanga barimo baragusengera icyo gihe usigara uri iki ntabwo uteka ntekereze ndebe abanyarwanda avuga abo ari bo rwose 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 nta yabivuganize ko benshi babitaye mu gutwi ko byavuzwe n'umuntu wari ukwiye kurengera buri kiremwa muntu cyose umuntu w'igisonga cya papa mu gihugu ki abenshi ari abakatolika ariko agatibuka akavuga ijambo nka ririya ashinyagurira abantu bari aho bariho bangara basenyewe ku mugaragaro barandurirwa imyaka bahunga bicwa bari nko muri magereza ariko umuntu agatinyuka akavuga icyo cya kinyoma njye navuze nanga cy'abariya bantu batagira ubwoko ziriya nterankota rwose nta bwoko zigira ntabwo rero numva n'umuntu wajya mu misa yasomwe n'uriya mu kardinali sinakongera no kwisubiramo oya bariya abantu ni ukubahagarika ni ukureba uko umuntu abagira ko ntabwo ari ukwicara ngo abantu ntibica ngo turi abanyamahoro none se abanyamahoro wazatega ijosi ugomba kwica nawe ugomba kubyiga da ukaba uraho naho ubundi ntabwo ukabatera ubwoba nawe ese baguhungeta kubera
nawe agomba kuba nkungeta azuti nanyi utuburozi gufata simu se gufata simu kwa harimu ha nkungeta bahungeta umuntu aguhungeta gusaza abantu bazima kama 20 nazi ke kuba hungeta ku mugani wawe nibyo nakuzo araje aho ngaho baramungeta nanyi namungeta rwose Oye, la ntakubyemera ntakubyemera none rero dusoza ngaho mureba ijambo wabwira abanyarwanda nongeye kuvuga rya jambo wabwira ibiremwa muntu byiyemeje kwanga u Rwanda rwandavura kutaba u Rwanda rwandavura kuko u Rwanda rwa bariya bantu u Rwanda rwandavura iryo zina ryari rikwiye guhinduka tukazaha u Rwanda igihugu cy'u Rwanda tukazariha irindi zina ribereye ribereye abantu bibereye ubumuntu tugahanagwaho kiriya gisembwa cy'abamena amaraso cy'abanywa amaraso cy'abicanyi kigahanagurwaho kikabaho kikajyana n'iryo zina rikagenda ritumbukanye nabo kindi mashira dusoza nicyubwira abadukurikiye yanjye nyine ko njye ni umuhutu kandi nkamba uri mu gihutu ngo nyine najya ngo nshimire abahutu n'abatwa bateze amatwi n'abanyarwanda tujye tubavuga kuko nabo bateze amatwi ahubwo reka musabe ntuza uri president urumva kandi uyobowe n'igisirikare cyitwa Intarumikwa zehere wajya uvuga uti ntarumikwa ntarumikwa kazi namwe bamwe banyamuryango wa FN ndabashuhuje cyangwa ukavuga uti mwami ijambo hari igira ijambo ubwira intarumikwa ntarumikwa kazi za FN kugira ngo dukire ariya magambo ariya magambo y'umuvumo murabyumva ute Nibyo rwose ni proposition nziza kubona rwose ko igihe cyose utangira n'intarumikwa za FPR n'intarumikwa kandi uri perezida wazo uri n'umusirikare waziyoboye gute ntarumikwa kazi banyamuryango wa FPR namwe mpirimbanye n'abandi bose mudukurikiye akabizo siroga zawe wo gushyamo bara bakinduzi ubaha credibility cyane kabi bivuga baze kwiba niho mugiye navuze nsinzi avuga amateka y'u Rwanda cyane kabanyere bayivuga ngire wabuze uti warumbwiye uti gira icyo ubwira abantu ijambo ryawe rya nyuma igihe ijambo ryawe ryanjye rya nyuma ni ukuvuga nti tugomba ikintu cya mbere tugomba kumenya aho turi iyo utazi uwo uriwe nta kintu na kimwe ukora ugomba kumenya aho wavuye iyo utazi amateka yawe iyo wayobye iyo utazi iyo wavuye ntumenya n'iyo ujya nkanjye natangiye kwerekana ko ndi umuhutu ntari umunyarwanda umuntu atekereza se ko bavuga ko nta munyarwanda ugihunga ko nta munyarwanda ukibundabunda nakiriho nigasanga arimo kubundabunda ko nta munyarwanda ugisenyerwa bari ugasanga urimo urasenyerwa icyo gihe nari nashyizeho umutekano ngere nanjye nari mvuga nti abantu bagomba kumenya abo bari bo ukavuga uti njye ndi uyu nkanjye narabyeze amaze kubyera ndavuga nti njye ndi umuhutu uvuga ururimi rw'igihutu sindi umunyarwanda noneho nawe wicaye nkawe perezidante uvuga uti ntarumikwa kazi za FRN banyamuryango bacu wa FRN namwe mwese muduteze amatwi ugaheraho uko uba utangiye kwimenya utangiye kuvuga uriwe ntuvuga abandi ntabwo ujya gutera uburezi bw'ibanza kandi ngo usingize Imana n'abanyarwandakazi yari baguhungiye ari bo baza kuturoga ari bo baza kutwica ari bo baza kuduhungeta niba umuntu akubwiye ati nta munyarwanda ugisenyerwa wareba ugasanga urasenyerwa niba umuntu avuga ati nta munyarwanda ugihunga ugasanga warahunze iraha akabazo nimba nakubwira ati ntabwo ari ikibundabunda wari ugasanga aho ngaho uri mu Budage urimo urabundabunda nanjye hano muri Afurika y'Epfo ndimo narabundabunda uvuga uti okay njye sindi umunyarwanda urumva ubu byatangiye ngeze mu gihe cyo kwibohora kuko maze kumenya uwo ndi ntushobora kwibohora utazi uwo uriwe ntushobora kubohora abantu utazi abo bari bo banza umenye uwo uriwe umenye aho ujya kubohora uvuga uti ndabohora intarumikwa n'intarumikwa kazi n'intarumikwa kazi zo muri FPR mwamaze kwemenya mwamaze kumenya ibyo mushaka muzi icyo mushaka mwemeye kujya hamwe ntabwo muri ntabwo muri ntabwo mwagombye kwigirira ibindi bintu mutari muri intarumikwa n'intarumikwa kazi zo muri FRL mujye mureka bivuga ubwabo bafite ibyo kwivugira urakoze Ndagushimiye cyane Kindi Mashira mbwira abadukurikiye bose ko Kindi Mashira yatubwiye amagambo
menshi yo gutekerezwaho, harimo ukuri kwinshi kandi ntihakagire umugira umuhezanguni, kuko bisobanura birumvikana. Ahubwo abataka kumugisha impaka nawe bazaze tubahe ijambo, tumuhamagare bakore deba, hanyuma dushake igisubizo. Kuko ibintu byinshi atubwiye si byo, ko bimwe na bimwe abantu benshi barabitekereza nka kiriya kibi icyo kuba bahindura u Rwanda bakarwita irindi zina ritari u Rwanda, kuko u Rwanda ni u Rwanda rwandavura rwazanywe na bariya bandavura, agasogosi, interankota, bantara baje tugirira nabi pe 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 pe. Tubitekerezeho rwose, hanyuma turebe uko twazanzamura igihugu cyacu, tunatekereza ko bazakora referendumu yo kugira ngo igihugu turebe ko twarihana irindi zina, hazaba referendumu pe n'amazina ashakwe apropo bayashake bahitemo izatsinda yatowe na benshi rihabwe kiriya gihugu kimaze kuzanzagurwa kuzanzaho sinibuka nuko babivuga kimaze kozwa kozwa buriya muvumo abiriya maraso arutembamo uri u Rwanda ruriya Rwanda ruri mu maraso hasi rwose ni amaraso rwanyoye inzirakarengane nyinshi. Nuko rero abari badukurikiye mwese mwari muteze amatwi n'abadatega amatwi, ikiganiro nize ko aricyo kibunguye, kirimo inyigisho nyinshi, kirimo n'inyigisho nyinshi cyane ndetse n'inyigisho z'amahoro. Atubwiye ati nta muhutu wica, nta muhutu uroga, nta muhutu wiba, nibyo gutekerezwaho. Mwakoze rero kudukurikira. Mwari kumwe na Kapiteni Mutega, mwari kumwe na Kingi Mashira. Uko mugire amahoro y'Imana, indamutso y'Imana niyo tushyira imbere. Imana niyo yaturemye, niyo ituyobora, niyo iturinda amabi yose. Mwakoze kubana natwe. Turasira twese bamwe bagakanguka abandi bagasarurwa, ariko ibiheyo bimenye inkwakuzi tenge, ibiheyo nibitinda kwishyura abantu. Magazi imbere yawe ngo mwibutse ibyavuze abahanuzi, kuko bya bihe byageze, ibiheyo nibitinda kwishyura abantu. Ibyavuze Nyirabiyoro runuka mesha meshake, magayane n'abavugishwa bamwe wirukana mu rukari, burya bya bihe byasohoye tenge, ibiheyo nibitinda kwishyura abantu. Mu gicumbi cy'iwacu